umva neza ku itariki 2 Werurwe mu mwaka wa 2001 abarimo bafata amashusho hejuru y'igorofa ry'inyubako ndende mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umwe muri bo yahubutse ku nyubako hejuru agwa hasi arapfa. Iyi filime yarasohotse, ndagira ngo none wumve ibyayikurikiye. Abana bagera kuri 37 biganjemo abari munsi y'imyaka 10, iminsi babayeho yakabaye yariyongereye iyo iyi filime yahawe izina rya Spider-Man itaza gusohoka. Muri Nzeri yo mu mwaka wa 2013 umwana witwa Jaden Wilson wakundaga filime ya Spider-Man ise yashatse kumutungura ngo amuhe impano y'isabukuru ye, ariko uwo mwana akagira ikibazo cy'uko yararwaye kanseri yo mu bwonko asigaje hato agapfa. Maze ise aramutungura aza yambaye imyenda ya Spider-Man amuhagarara imbere. Uzi cyahise gikurikiraho umwana yahise apfa ako kanya. Birababaje cyane. Mu mwaka wa 2014 ku itariki ya Gicurasi umwana muto w'imyaka 5 yagerageje kwigira Spider-Man maze anyura mu idirishya ry'inyubako ndende ya apartment iwabo bari batuyemo, yikubita hasi ahita yitaba Imana. Iyo ni inkuru yanditswe n'ikinyamakuru The New York Post cyandikirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Si ibyo gusa, ku itariki 8 Gashyantare umwana w'imyaka 6 nawe yasimbutse mu idirishya agerageza kwigira Spider-Man. Aravuga ati ahari nibitanakunda Spider-Man arazana bare kuko ni intwari y'abantu bose. Icyakurikiyeho nawe uracyumva, ntabwo yari burerembe mu kirere, nawe yahise yikubita hasi arapfa. Iyo nkuru nayo yanditswe n'ikinyamakuru Daily Mail cyandikirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma y'impfu nyinshi zatewe n'iyi filime ya Spider-Man utanarondora, harimo n'urundi rupfu rw'umwana w'imyaka 5 witwa Bryson Riley wabonye igitagangurirwa ariko atazi ko ari icy'ubumara, kubera ko nyine yari yarabonye muri filime yuko wari umwe n'igitagangurirwa ahinduka umunyembaraga ukomeye, maze arakirumisha koko ubumara bumuzenguruka umubiri wose, maze umwana nawe arapfa. Mw'abantu mwe filime zizarikora Spider-Man, kumva iryo zina ubwaryo ni ibintu bisekeje cyane, kumva ngo umugabo nyine w'igitagangurirwa. Filime yaje gutyo yuzuyemo ibintu bitabaho gusa irimo nko kuguruka, kuzamuka ibikuta, kugendera ku ndodo ndetse n'ibindi bintu byinshi bitandukanye bigaragara muri iyo filime, bigatuma yarakunzwe cyane. Akaba nyine hagaragaramo umugabo w'intwari ikomeye witwa ngo superhero, utitaye na rimwe ku buzima bwe, ahubwo imbaraga zidasanzwe afite akazikoresha atabara abandi mu byago. Marvin ninjye, niba ari ubwa mbere ugeze hano ukanda subscribe ndetse ukande no kunzogera, maze byose byiza bibera hano bijye bikugeraho umunsi ku munsi. Murakaza neza kuri Marvin Daily Official. Akara gatabo k'abana kiganjemo inkuru za comedy kanditswe mu mwaka wa 1962, kanditswe n'abagabo babiri Stan Lee ndetse na Steve Ditko bakomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Birumvikana nyine kari kuzuyemo amagambo ndetse n'amashusho byagenewe abana, ubwo nyine ni ibitente. Aho gatabo kasohotse ku itariki 15 Kanama mu mwaka wa 1962, maze gasohoka kitwa Spider-Man. Cyari igitabo cyuzuyemo inkuru zigaragaramo amakabya nkuru. Umugabo uguruka witwaga Spider-Man wari umutabazi w'abantu, wari intwari ikomeye, superhero. Birumvikana yo nama kabya nkuru ndetse harimo intera ndende hagati yabyo n'ukuri. Ariko icyaje gukurikira ubu ngubu nicyo gitangaje. Isi yose izi zina Spider-Man, ndetse si gitangaza kuba wowe uri kunyumva na nyogokuru wawe ashobora kuba izina Spider-Man kandi ari umuntu wa kera nyine. Izina Spider-Man ashobora kuba atararebye nyine iyo filme, ariko akaba ziryo zina ryaramuciye mu matwi, cyangwa we ubwe yarabashije no kuba yarivuga. Buretse nyumva neza witonze, ntangiye mvuga agatabo kandi wowe yizinga filime ahari. Inkuru ya nyayo yatangiye mu mwaka wa 2002 ubwo hasohokaga filime yitwa Spider-Man ishingiye ku nkuru yanditswe mu gatabo kari karasohotse mu myaka 40 ishize. Nyuma yaho kugeza muri uyu mwaka wa none hamaze gushoka filime za Spider-Man zirenga 30. Inyinshi muri zo zashyizwe ahagaragara n'ikigo cyitwa Marvel Studios. Ibaze ko izo filime zigera kuri 30 zasohotse mu izina Spider-Man, zose hamwe zinjije amafaranga agera kuri miliyari 10 na miliyoni 500 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo izo filime twavugamo nka Spider-Man nyirizina yasohotse mu mwaka wa 2002, Spider-Man 2, Spider-Man No Way Home, Amazing Spider-Man, Spider-Man Into Spider-Verse, Green Goblin's Last Stand, ndetse n'izindi filime nyinshi zasohotse zitwa Spider-Man. Ni ibintu bisanzwe byabaye inkame yuko buri mwaka hasohoka Spider-Man yawo, ndetse bitegerejwe n'abantu benshi cyane bayitegerezanyije amatsiko menshi, bavuga bati Spider-Man y'uyu mwaka yo izaba imeze ite. Twatangiye ikiganiro tuvuga uburyo ku itariki 5 Gicurasi mu mwaka wa 2014 umwana w'imyaka 5 ubwe yiyahuye ariko adasobanukiwe ibyarimo, kubera ko yarazi ngo ibyo nyine areba ku mafilime birakora.
uwo mwana akomoka mu gihugu cya Indonesia. Ubwo ibyo bintu bibabaje byabereye mu murwa mukuru Jakarta wa Indonesia. Ubwo nibwo nyina w'umwana ubwe yageze mu itangazamakuru akarisobanura yuko yari yabujije umwana kureba indi Spider-Man ikurikiraho, dore ko nyine zisohoka buri mwaka, maze akamusiga mu nzu amukingiranye nawe agiye mu mirimo ye ya buri munsi. Umwana nawe ntibyamunyura, maze ahera ko anyura mu idirishya avuga ati aratoroka umubyeyi we nka Spider-Man, ahita aguruka nyine yikubite ku butaka, maze niko guhita yikubita ku butaka nyine, ariko ahikubita ubutabyuka. Ni ibintu bya nyabyo byabayeho, ndetse bya nyabyo byabaye no ku bandi bana hirya no hino mu isi, nubwo hari n'abataravuzwe mu itangazamakuru. Iyi filime ushobora kuba warayibonye cyangwa se utaranayibonye, ariko ibyo ari byo byose nyine iryo zina urarizi. Kimwe mu byo wamenya kuri filime ya Spider-Man ni uko Spider-Man No Way Home y'umwaka w'2021 ari imwe mu mafilime yinjije amafaranga menshi mu isi, kuko yinjije arenga miliyari y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubundi iyi filime ni bwoko ki yageze aho imera nk'aho ifashe bugwate isi yose, kugeza aho buri muntu wese azi izina Spider-Man. Guhera mu myaka ya za 2010 aho wagendaga hose wahuraga n'abantu bambaye imipira ya Spider-Man. Abato n'abakuru bose bishimiye kuba bakwambara imyenda itandukanye iriho ibirango bya Spider-Man, yaba ari imyenda iriho ifoto ye uwo Spider-Man nyine, cyangwa akaba ari imyenda isa nk'iye. Iyi filime ubwo yatunganywe n'ikigo cyitwa Marvel Studios, ariko n'ubundi cyagaragaye gisohora izindi filime zitandukanye zirimo n'ubundi abagabo ngo b'intwari bakomeye ariko bafite imbaraga zidasanzwe, nazo ziganjemo ibintu bitabaho nka Batman, Superman, Iron Man, The Flash, Captain America, Hulk ndetse n'izindi filime zitandukanye zasohokeye muri iki kigo cya Marvel Studios. Ariko igitangaje nta filime n'imwe yigeze ikundwa ngo igeze ku rwego rwa Spider-Man. Reka twibumburire igitabo cya Spider-Man turebe ibyanditsemo, turebe inkuru yanditsemo iyo ariyo, maze yose tuyimenye. Inkuru yacu tuyitangira ku kigo cy'amashuri higishaga umwarimu witwa Peter Parker. We n'abanyeshuri be bagiye gusura kaminuza yitwa Columbia University. Ubwo yari agiye gusura laboratoire yaho, kuko yari umwarimu w'umuhanga ndetse wigisha ibijyanye n'ubutabire. Yari ari kumwe n'inshuti ye yitwa Harry Osborn ndetse n'umukunzi we witwa Mary Jane Watson. Aho niho umwarimu Peter Parker yaje kuribwa n'igitagangurirwa ariko cyakorewe muri laboratoire. Gusa cyaramuriye yumva ni ibisanzwe, nyamara bigeze mu masaha yo gutaha baratashye, buri wese ataha mu rugo iwe. Ageze mu rugo araremba, yari arembye cyane, ariko yahisemo kuryama ngo aruhuke, maze bukeye bwaho arabyuka yumva yakize nta kibazo afite. Gusa ntabwo yari yamenye neza yuko mu mubiri we hajemo imbaraga zidasanzwe. Ise wa Harry, umwe w'inshuti ya Peter, nawe yari umuganga w'umuhanga cyane ukora muri laboratoire, maze we ubwe akora imiti ishobora kumuha imbaraga, ariko ntabwo yari azi ko iyo miti izamukoresha ibibi bitatekerezwa. Icyo gihe iyo miti yasajije Norman Osborn, papa wa Harry, niko kwica uwo bakoranaga muri laboratoire. Peter nawe ku ruhande rwe uko iminsi yagendaga yicuma, yajyaga yumva imbaraga zigenda ziyongera kurushaho. Yagerageza no kwiruka kumva afite umuvuduko mwinshi ugereranyije nuko byari bisanzwe. Peter aho yabaga yabanaga na nyirarume, n'ubundi bagafatanya gusunika ubuzima bwa buri munsi, kuko umwe yakoraga amafaranga n'undi agakorera ye bakayahuriza hamwe. Gusa nyuma umujura yaje gusanga nyirarume mu rugo maze aramwica. Peter biramugora cyane kuba yakwibana, ndetse ubuzima bwaramukomeranye kubera yuko yahembwaga amafaranga make. Wibuke Peter yari amaze kumenya yuko afite imbaraga, ariko ataramenya aho zakomotse, ndetse ataramenya yuko ahubwo ari nyinshi kurusha uko nguko yabibonaga. Ubwo we kuri we yatekerezaga yuko ari ibintu bisanzwe nyine. Ubwo ibitekerezo bye byaje guhinduka umunsi nyirarume apfa, kubera yuko uwo mujura wamwishe yaje kumufata, maze amaze kumufata barwana, we yumva nta mbaraga yashyizemo, niko uwo mujura yahise ahanuka ku nyubako hejuru arapfa. Nibwo Peter yahise amenya yuko afite imbaraga zidasanzwe bitameze nk'uko byahoze. Norman twagarutseho yari amaze kuba umusazi, kugeza naho yatangiye kwica abantu bose mu mujyi, umuntu wese ahuye nawe akamwica. Nibwo inkuru yatangiye kuzenguruka mu mujyi hose yuko atangiye kwica abantu b'inzirakarengane. Ubwo Norman yari yaramaze kuba nk'igisimba. Nubwo Norman yari se wa Harry, inshuti ya Peter, Peter yiyemeje kuzamurwanya akarekera gukomeza kwica abantu. Ubwo nibwo Peter yahise yambara maske, yahise yambara imyenda itandukanye n'ibisanzwe. Aravuga ati imbaraga mfite ntago ngomba kuzipfusha ubusa, ahubwo ngomba kuzikoresha ntabara abantu, kubera yuko bari mu byago baranyeneye, niyo mpamvu ngomba kubatabara.
maze Peter ahita yemeza yuko azaruhuka ari uko amaze guhagarika Norman. Ubwo Norman cyari ikigabo kinini cyane cy'ibibaraga cyambara imyambaro y'icyatsi maze kikitwa Green Goblin w'icyatsi. Maze guhera uwo munsi uwitwaga Peter Parker ahita yemeza kwitwa Spider-Man, nawe ahita afata iryo zina. Ubwo nyine yari yiyise umugabo w'igitagangurirwa kubera yuko imbaraga yari afite yazikuye ku gitagangurirwa cyari cyaramurumye Spider. Mbere yuko dukomeza, niba nawe warakunze ino filme andika muri comment ngo Spider-Man, ubundi wibuka gukanda subscribe ndetse na like. Green Goblin cyangwa se Norman se wahari inshuti ya Peter, kuko yicaga abantu nyine yambaye ibyo byenda bye by'icyatsi, nta wamenyaga ngo ninde. Bityo na Peter wari Spider-Man ntabwo yari azi yuko Goblin ari se w'inshuti ye magara. Nibwo baje guhura bose bambaye bya byenda byabo nyine bibahisha amasura, maze bararwana hagati yabo barwana inkundura. Ariko kubera yuko nyine Norman ari we wari ikigabo kinini gifite imbaraga, akubita Peter nyine ibi byo kumwemeza, maze Peter bari gukomereka. Birumvikana buri wese yari inshuti y'umuryango wundi, ariko ntabwo bari bakamenye yuko umwe arwana na mugenzi we. Nibwo baje guhurira ku ifunguro rya nimugoroba, bose bahuye n'imiryango yabo, harimo nyina wabo wa Peter witwa May, umukunzi wa Peter Mary, Harry ndetse na Norman nyir'ubwite. Ariko bahuriye ku meza, Norman abona Peter yakomeretse bikomeye, ahita amenya yuko nyine uwo barwanye ari we Spider-Man. Nyamara Peter we ntabwo yari yakamenye yuko uwo Norman ari we Green Goblin barwanye. Ubwo icyo gihe Norman amaze kumenya uwo bahanganye, yahise afata umukunzi we ari we Mary Jane aramushimuta, amushyira mu gikamyo kinini cyari kirimo abandi bana batoya yashimuse. Ubwo birumvikana nawe yahise amwogera ku mfungwa ze kubera yuko ari umukunzi w'uwo bahanganye. Gusa igitangaje, Mary Jane ntabwo yari azi bijya mbere, ntabwo yari azi ngo Green Goblin ni Norman umugabo basanzwe baziranye, cyangwa se ngo Spider-Man yabe ari umukunzi we Peter Parker, kubera yuko nyine Peter yari yarabihishe buri umwe. Cya kigabo cyitwa Green Goblin rero cyahise kigira umujinya, kuko cyari kizi yuko umwanzi wacyo ari we Spider-Man azwiho gutabara abantu, akaba ari intwari y'abaturage bose. Maze Green Goblin ahita yiha igitekerezo cyo kuzenguruka mu mujyi wose yica buri muntu wese ahuye nawe, kuko n'ubundi imbaraga ze nyinshi yari afite zari zibishoboye. Niko kubishyira mu bikorwa, azenguruka ahantu hose asenya buri nyubako iyo ari yo yose, yaba inyubako ndende n'amazu asanzwe, byose asenya ashyira hasi kugira ngo bigwire buri muturage uwo ari we wese. Maze Spider-Man nyine nk'umuntu wihaye inshingano yo gutabara abantu bimuyobere bimunanire. Ubwo nyine icyo kigabo cyari cyafashe icyemezo cyo kubabaza umutima wa Peter Parker, ariko cyifashishije kwica inzirakarengane. Ubwo Spider-Man nyine wari witezwe nk'intwari ikomeye y'abantu, yakoresheje uko ashoboye kose ngo ntihagire umuntu upfa. Gusa n'ubundi ntabwo byari bushoboka kubera yuko ikigabo cyari gifite umuvuduko munini cyane kumurusha, kandi ubwo urumva nyine inyubako zose zari ziri gusenyuka, ntabwo yari afite ubushobozi bwo kuzihagarikira icyarimwe. Ariko yatabaye abantu benshi, bigeraho cya kigabo cya Green Goblin noneho gifashe yakamye irimo abana bato ndetse n'umukunzi wa Peter Parker, gifata umwanzuro wo kwijugunya mu manga noneho kugira ngo umutima wa Peter Parker ushengukire rimwe, kubera yuko hari harimo n'umukunzi we. Ariko nawe Peter Parker ari we Spider-Man ntabwo yari yoroshye na gato, kubera yuko nyine yabashije kubatabara. Ubwo nibwo noneho bihuriye barwana inkundura, bararwana ingumi ku ngumi, imigeri ku migeri, bakwepakwepana mu nyubako, maze birangira nyine The Band apfuye. Green Goblin byarangiye apfuye nyine ari we Norman. Nubwo nyine yari yakubise yahamije Spider-Man, ariko byarangiye ari upfuye. Spider-Man yahise afata umurambo wa Norman kubera yuko yari se w'inshuti ye magara, arawubaha nyine awushyira mu nzu ahantu, ntiyawushinyagurira byibura kugira ngo umuhungu we Harry azawushyingure mu cyubahiro. Uzi icyakurikiyeho, Harry yahise yiyemeza ararahira ku kiriyo cya se, aravuga ati Spider-Man uwo ngo nzamwihoreraho, nzamwica, azakurikira data kuko ari we wamwishe, nawe azumva agahinda yanyujijemo data. Birumvikana icyo gihe Harry ntabwo yari yitaye ku kuba se yari yishe abantu benshi, ahubwo yari yitaye ku kuba se yapfuye nyine kandi yishwe. Ariko ayo magambo yose yavugaga yo kurahira ko azihorera, akihorera kuri Spider-Man intwari y'abaturage, ntabwo yari azi yuko uwo Spider-Man ari inshuti ye magara Peter Parker. Ngiyi ncamake y'iyo filime ya Spider-Man mwakunze muri benshi, ikaba yarakomotse ku gitabo cyandikiwe abana cyitwa Spider-Man cyanditswe mu mwaka wa 1962,
Iyi filime ya Spider-Man ikaba yarasohotse mu mwaka wa 2002. Mu by'ukuri iyi filime yari filime nshyashya yarakunzwe cyane kurenza uko byatekerezwaga, kugeza ubwo mu masaha 24 ubwo yari ikimara gusohoka yari imaze gucuruzwaho kasete zigera kuri 2,500,000. Iyi filime kugeza ku munsi wa none iracyabasha kwinjiza amafaranga kubera yuko kuva yasohoka kugeza ku munsi wa none imaze kwinjiza saga $800,000 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo iyo mvuga ni Spider-Man yo mu mwaka wa 2002 yonyine utabariyemo izasohotse nyuma yaho. Turagushimye wewe wafashe umwanya wawe ukadukurikira. Niba iyi video wayikunze kanda like, ukomeze no kudushyigikira kandi ubigaragaza muri comment. Tubifurije ubuzima bwiza, ibyishimo ndetse n'amafaranga.